Hello my people, this is Street Funny Challenge. Uyu munsi tugiye kubazanira umufana ukomeye cyane wa APR, agiye kutubwira byinshi cyane kuri Rayon Sport yamaze gutandukana na Skol, ikaba igiye kubona umuterankunga musha wayo. Uwo muterankunga musha yamaze kumenyekana, rero ntimucikwe. Ya tugiye kumureba rero tutabatindiye, gusa mwibutsa aho utarakora subscribe, ukanda kuri subscribe, ugakanda like, ugakanda ku nzogera, ugatanga igitekerezo muri comment, ni ukudutera inkunga ikomeye cyane. Nawe wamaze gukanda subscribe, turagushimiye, ni inkunga ikomeye cyane kandi mujye mukomeza mudushyigikire. Ya rero reka tudatinze, reka dutumire umutumirwa wacu atugezeho ya amakuru masha ari kuvuga muri Rayon n'umuterankunga mushasha ugiye gutera inkunga Rayon Sport. Ya nimujye kure, ni kuri Street Funny Challenge. Hello, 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 ba people. Meze bite se? Ndabona cyane kabisa baranjye nahoze mbitekerezaho ibi bintu bigenda bivugwa kabisa, nsanga tugomba natwe gutanga ibitekerezo kabisa. Abantu bafana APR munyegere ngiye mbihera igitekerezo bro. Bra ngo amakuru mfite, iyo siporo aka kanya noronga, urumva nta nubwo igikorana na Skol. Skol yagiye, ngo bagiye kujya bambara ibintu ngo byanditseho wenda Pakisitani umuceri wenda, cyangwa se wenda ngo bakambara amafu, barambara muke ngo amakuru mfite barambara MTN. MTN nayo ngo iri mu manegeka, niyo makuru mfite. MTN nayo ngo iri mu manegeka, barambara MTN barisungana, urumva wenda turayiha Airtel. Ibaze noneho bagiye kujya bambara jezi ziriho Airtel ku gatuza bro. None ubyumva ute? Ubyumva ute? Nyandike undebere kampani nziza mu Rwanda iraza. None ngo iyo Rayon Sport yabo igiye kwambara iyihe kampani? Ah, no, ninde ubyumva? Muri comment nyandikira kampani wumva igiye kwisunga Rayon Sport, cyangwa se Rayon igiye kuyisunga. Ntayo usibye wenda kugenda barambara se bariye baraza gushaka za musa azamu, ibyo twabivuyeho twarabirenze, barajya gushaka iyihe kampani? Iyi ahubwo igitekerezo bro, igitekerezo, amakuru ndayafite. Ubu ngubu twese tugiye kujya twimanukira stade turi mu kinya, urumva tubyina tubuceka nk'abantu b'abasitari kabisa. Ngo Rayon Sport ngo tugiye guhura n'ingwe jini, urumva amakesi yagiye kuba ateretse kuri stade. Bwa mbere umufana wese yinjiye afata ingwe, yinjira yicara afana ikipe, ari no gusoma ku ngwe jini. Ariko hari iki kintu uri kucyumva neza? Fana Rayon utandukane n'inyota muri stade. Ni ukuvuga ngo ukuntu ibintu bimeze, urumva winjira stade bakubita uducupa tubiri tubiri tubiri, nushaka bakongeze uyima. Noneho ntabyo kugura VIP, urumva Rayon Sport yabaye ubukwe. Genda bikubwiye rwose, niba uzi ko ufana iyindi kipe itari Rayon Sport, oh, ndagukomeje kuko waba ukiri muri analogue. Ni ukuri kw'Imana, wegera ushaka ikipe iraza ikadufasha, tukajya mu kinya, stade yose tukayuzura, tukagenda twimereye gutya. Urumva ndagira ngo rero abanyarwanda, abanyarwandakazi, niba uzi ko hari iyindi kipe ufana, emera va ku giti. Urumva, va ku giti. Ariko ubundi mubaze, Ehe. ufana Rayon Sport cyangwa ntabwo ufana Rayon Sport? Ndagira ngo mu by'ukuri ubundi njyewe ufana Rayon Sport byaba bisa nko kugira utese nko gutwara umugeni nijoro. Ndumva twebwe ubundi twe twifanira Murera, sibyo? Ubundi urugero APR ku mutima, ariko nyine APR ndi kugenda nyumva ifite imbaraga. Rayon Sport igiye kutuzanira ingwe jini. Bivuze ngo urahita uva kuri APR ujye kuri Rayon Sport? Nibyo bintu nkitekerezaho neza, gusa APR ni ku mutima, Rayon Sport tugenda tunywa twimanukira. Urumva n'uburyo ibintu bimeze, n'uburyo ibintu abafana sinzi niba abafana bari abakera, ariko APR muraza kumbwira bro, APR muraza kumbwira. Ngewe ni gutyo mba nikorera utuntu twanjye, gusa mumpe igitekerezo. Rayon Sport wowe ukuri kubyumva irajya yambara iyi kampani? Irambara romantimu, irambara wati igisungu, birambara ikiriyo MTN byanze, Airtel byanze, irambara iki? Irambara Inyange se? Irambara NBG? None reka nkubwire, noneho bambara ibitenge, bambara ibitenge. Ibitenge ntibigira umuterankunga n'ubundi rwose murabizi, igitenge kiba gifite amabara menshi, twamenya ari hehe? Urumva bambara ibitenge, njye aricyo nababwira, cyangwa baje kwambara caguwa. Ariko abandi makuru mfite, mu isoko hariyo amajezi, bambare aya Man City, barabona Etihad, buriya ntawe wabura umuterankunga. Ibitekerezo biri kwisukiranya, cyangwa abandi bambare Man U. Uyu mujama yambaye Barça, batize amajezi. Ndagira ngo rero mbisuhurize pro, sawa wankuyeho. Ya, rero nk'uko mubibona, tukaba twatumiye umufana wa APR ngo agire icyo avuga kuri Rayon Sport yamaze gutandukana na Skol. Tukaba dukomeje kwibaza Zoom in. nimba bagiye gufata Airtel cyangwa se bagiye gufata Ingwe Gin. Nk'uko mwabibonye, Ingwe Gin ni kampani iri kwamamaza cyane, buri kantu na buri nguni barayamamariza. Rero tugiye kujya tubona Rayon Sport mu myambaro misha, bambaye Ingwe Gin, abantu banywa ama liqueur muri stade ewan. Ciao ciao, ntimuzacikwe n'ikiganiro cy'ubutaha. Ya, turabakunda, my people.